One more time, give them a round of applause. We definitely got a lot of wisdom from this young Rwandan youth. And it is true that an entrepreneur is someone who jumps off a cliff and builds a plane on the way down. They have proven that entrepreneurship requires a lot of courage. And for that, we're very grateful to share this time with them and hear from them. Without taking further ado, a lot of you have been waiting for this moment where we're about to welcome our guest of honor. And I just wanted to say something really small in connection to courage. Our guest of honor, Honorable Minister of Defense, has served as a Rwandan Patriotic Army commander. And his story is one of courage, including many others that served with him. And we are very inspired to have him here with us, having a positive interaction with the youth. But before I welcome him to the stage, I would like to welcome the head of the High Commission of Rwanda in Canada. She's a career diplomat that has served in other countries like Tanzania and has demonstrated her great commitment and love for her country in her current role. Please give a warm Edmontonian-like welcome to Shakila Omutoni, the chargé d'affaires of the High Commission of Rwanda. You can do better than that. Come on, give her a good round of applause. Muraho. Eh, como te chimes? There you go. Murakoze cyane. Bwana Joachim Mutezintare uhagarariye abanyarwanda hano muri Canada, banyakubahwa muhagarariye RCA zacu zose hano muri Canada, abanya Edmonton mwatwakiriye neza cyane, turabashimira cyane kuba mwese mwitabiriye iyi gahunda. Ndashimira by'umwihariko abantu bagize za association z'urubyiruko rwacu, I ride Kerry Edmonton nabandi bose badufashije kugira ngo uyu munsi ugereho kandi tugereho neza. Mwarakoze cyane. Bansabye kuza hano to introduce our guest of honor. Ndabikora mukanya, ariko mbere yo kubikora nagira ngo nyakubahwa ministre, mu izina ry'abantu bose bari ahangaha, mbanze mbasabe yuko dushimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nyakubahwa Paul Kagame, ku bintu bibiri by'ingenzi. Icya mbere, kuba yatwemereye akabohereza ahangaha kugira ngo muze kutuganiriza. Icya kabiri, kubera ko yarazi ko ari gahunda y'urubyiruko, aduhitiramo neza. Aduhitiramo umuntu w'inshuti y'urubyiruko. Ibyo rero tukaba tubishimira cyane, bikaba bikomeje kugaragaza uburyo igihugu cyacu gikunda abanyarwanda kititayeho kumenya aho baherereye, baba bari mu Rwanda rwo mu Rwanda cyangwa se mu Rwanda rwo muri Canada. Nkuko rero nari mbivuze mu kanya, I was requested to introduce our guest of honor, and this is what I'm going to do, even if it's a very hard task. I'm so pleased to have the chance and the privilege to introduce our guest speaker, the Honorable James Kabarebe. He is the Minister of Defense of Rwanda. He is among the brave liberators of our beautiful country. And not only that, he has also been involved in helping others to liberate themselves. He has been one of the main proponents of empowering youth in Rwanda for several years. He has a great understanding of the youth engagement and a great appreciation of what it takes to truly make it continue on a path of progress and a remarkable vision of the future of resilient leaders.
Besides that, Afande James Kabarebe, as many of you call him, was the first chief of defense staff of Rwanda since the Rwandan armed forces adopted a joint structure in 2002. He has held various military appointments throughout his career. General James Kabarebe is a recipient of the National Liberation Medal, Campaign Against Genocide Medal, Foreign Campaign Medal, Presidential Inauguration Medal, Command Service Ribbon, Command Action Ribbon, and the Community Service Ribbon. Finally, he is a very fascinating person, and we are all in for a treat today. Without further ado, please join me in welcoming Honorable James Kabarebe, Minister of Defense of Rwanda, and our guest speaker today. Neza. Yeah, murakomeye. Okay. Turishimye cyane kuba twabonye umwanya wo kuza hano muri Canada kugira ngo tuhure namwe tunabaganirize namwe tubumve. It's a great honor and I'm so delighted to be here this evening to have a discussion with you. I didn't know I would ever come to Canada. Byarantunguye cyane numvise ko I was to come to Canada for a meeting twagize Vancouver this past week, kubera ko sometime back in 1997, hari abasirikare nari nyoboye, they were supposed to accompany one of the leaders of our country kugira ngo baze Canada. When I went to the Canadian embassy kubasabira visa, the official whispered to me, I'd never attempt to ask for a Canadian visa because you will never be granted a Canadian visa. And I'm going, it's okay. I'm not dying to go to Canada. So that's 1997. It's a long time ago. So I didn't expect to come to Canada. Recently, Mbona, the Canadian High Commissioner accredited to Rwanda based in Nairobi, aje mu office I Kigali with a message atinje kugusaba ko uzajya mu nama ya Defense Ministers on Peacekeeping in Vancouver, Canada. So when I say menyako, the visa is finally granted. Mibazako brokaje ibaye waived off, so menyako nzaza Canada. Nashimishwe cyane nuko, apart from the official mission yari yanzanye, His Excellency the President yambwiye ati nugire Canada, take the opportunity to meet Rwandan Canadians bariyo uvugane na community ubumve ibitekerezo byabo. It's a place where we have not had a lot of opportunities to come and meet
abanyarwanda baho, especially here in Edmonton. So byaranshimishije cyane kubera ko guhura n'abanyarwanda umuntu akavugana nabo, we treasure it so much. Nubwo yaba umunyarwanda umwe uri somewhere in some part of the world, bishobotse kumusanga umuntu akavugana nawe ni byiza. Kubera ko from the past experience y'inzira twanyuzemo twubaka igihugu cyacu, I remember in 1990-91 twubaka RPF turwana urugamba, we had one Rwandan living in New Zealand. Uwo munyarwanda umwe wabaga New Zealand yakoraga uko ashoboye agakora contribution ye to support the struggle icyo gihe. So you can imagine umunyarwanda umwe uri New Zealand, none dore abanyarwanda bangana batya bari Edmonton muri Canada n'abandi bake bavuye hirya, ni ibintu bikomeye cyane. It's a long journey that we have moved as a country through a lot of challenges, but our trajectory of development has always gone up and steady. Ntacyatubujije. U Rwanda rero ruvuye kure cyane. Buriya kugira ngo umenye igihugu cyawe, umenye what you need to contribute to the development of your country, nuko wabanza ukamenya igihugu cyawe uko giteye, aho kivuye, where we are coming from, what we've gone through, and where we are heading to. U Rwanda at a glance, when you look at Rwanda at a glance, urirebamo ibice nka bine, like four different episodes. Igice cya mbere, u Rwanda rukiri u Rwanda, rukiri rumwe, abantu bakiri bamwe, as a monarchy, as a state, rufite umuco warwo, rufite culture, values, rufite identity. Iyo ni phase imwe. Then you look at Rwanda in the colonial period, n'ibibazo rwagiriyemo. Then ukareba Rwanda in the post-colonial period, nabyo ibibazo rwagiriyemo, including genocide. Then ukareba post-genocide Rwanda mu phases zayo, dealing the ramifications of genocide, reconstruction, and then institution building, and now working on progress na development y'igihugu. Nuko nguko u Rwanda rumeze. U Rwanda mbere y'ubukoloni cyari igihugu gikomeye cyane, and I think that's where we draw our strength today. That's where we draw our existence, our identity, muri culture yacu, identity yacu, na resilience ya culture na identity y'Abanyarwanda. Kubera ko ibintu twanyuzemo byinshi cyane byari gutuma u Rwanda ruzimira completely, rukaba a forgotten place, udashyizemo na genocide. Kuko abakoloni bajya kuza basanze u Rwanda ruri a full-fledged state, ifite institutions, ifite culture, ifite values, ifite language, ifite functioning state system, iri centralized, rufite standing army, ruri igihugu. It was a nation. It was a nation state. Yari hari. Bitandukanye n'ibihugu bindi byose tugenda tubona cyane cyane on the African continent byabaye colonized, bikagira identity by carving them out and giving them names. U Rwanda, nobody gave u Rwanda a name. Basanze ari u Rwanda, ruguma ari u Rwanda, n'ubu racyari u Rwanda.
Even with all the attempts to destroy Rwanda, byarananiranye kubera the strength of the Rwandan culture and identity. Birananirana. So aho abakoloni baje ibindi bihugu bakagenda bareba resources bakareba aho bashaka kugarukira bakabikavinga utu urwanda rwo uko barusanze ahubwo icyo bakoze ni no kurugabanya bakarukataho ibice byarwo ariko rwagumye ari urwanda same people same identity same culture values byose na language kandi biri very strong ikindi urwanda niyo nation maybe second to some few nk'aba Somalia south of the Sahara wenda n'abazuru ni bake cyane aho ushobora gusanga one nationality ya same language same culture values iri kumwe so iyo abantu bavuga rero ngo Rwanda ni rutoya ntabwo babishyira muri context ubishyize muri context Rwanda ni runini because aho ushobora gusanga one nationality ivuga ururimi rumwe ifite umuco umwe ya miliyoni mu environment imwe zirenze 20 z'abantu that's not a small nation ibari nini cyane so Rwanda naturally ni runini cyane it's big in the concept it's big in the thinking it's big kubera ko ni very strong nation state ira ahantu hamwe y'abantu bahuje ibyo byose mvuze batuye hamwe so of course the colonial system tried to destroy Rwanda uko bishoboka icyabanje kuba destroyed cyane nuko aho ubukoloni burangiriye Rwanda had been preserved muri slavery no muri slave trade Rwanda had been preserved the leadership ya monarchy y'u Rwanda had preserved abanyarwanda iba protecting from slavery ntabwo babaye slaves ibindi bihugu byose surrounding the Great Lakes region Africa West Africa n'ahandi biba depleted completely ariko Rwanda survived we survived the slave trade niyo mpamvu kugeza uyu munsi usanga Rwanda population density yarwo ari nini cyane so Rwanda could not have survived by accident at that time to survive slavery and slave trade no it survived kubera ko it was a strong nation state it full-fledged ifite the army ifite values ifite leadership it centralized aho the king yumvaga ko agomba kurinda abantu bi from slavery when the slave trade stopped for very many reasons nyinshi cyane hakaza the monetary economy hakaza colonization ibyo slaves bajyaga gukora iyo babajyanaga bikaba ngombwa ko bikorerwa on the African continent nka cash crop economy mining resources zose kugira ngo zikorerwe ku butaka noneho bwa Afrika then zibe siphoned to the west as a substitute for slave trade Rwanda aho niho rwatangira kuba victim ikomeye cyane kubera ko Rwanda had preserved its own people abantu bahari ibindi bihugu byose duturanye byarabaye depleted by slavery
kandi the colonizers bashaka resources bashaka coffee bashaka tea bashaka mines bashaka ibyo byose yet they had depleted all those areas of able population that would serve in those plantations serve in those mines igihugu cyari gifite abantu bakora ko kazi is Rwanda niyo yari ifite population ihari. That's why we see mu gihe cy'ubukoloni aho ibindi bihugu byose byubakwaga or other countries around us were a bit developed. Some level of development occurred. When you look at Zaire by 1930s, 1940s, 1950s, yari ifite railway network connection mu gihugu cyose, north to west, west to east, ahatari railway hari amazi, ahatari railway hari ibibuga by'indege. Buriya by 1940s, Congo cyangwa Zaire was better developed than Belgium. Yari ifite telefoni, yari ifite railway network, ibintu byinshi bitabonekaga hariya. The rest of the East Africa, yari well developed, infrastructure yari hari. The railway yavaga Mombasa, ikaza igaca Kenya, igaca muri Uganda, ikagira Kirembe hafi ya Congo. Tanzania rero yavaga Tanga, igaca muri Tanzania, ikagira Kigoma, izindi kabanuka ikajya muri Zambia. Southern Africa, it was developed. N'ibindi byo byose, amashuri. Universities like Makerere University, zatangiye 1920s. Nairobi University, Dar es Salaam University, universities za Lubumbashi, za Kisangani, za Kasai, zo muri Congo, they had universities. Rwanda only remained as an enclave that would only supply manpower to go and work in those other areas. Kubera ko abakoloni bashakaga ibikoresho, they needed raw materials, they needed minerals, they needed coffee, tea. Buriya all the tea yo muri Uganda no muri Kenya ahitwa Zakericho, all the coffee yo muri Uganda, ibyo byose byahinzwe n'Abanyarwanda. Mines zose zo muri Congo, zaba izo muri Katanga, zaba izo muri Maniema, zose zacukurwagamo n'Abanyarwanda. Ni ukuvuga ko Rwanda abakoloni bararwaye isolated, it was isolated, bakajya bakuramo abantu bo kujya gukora ahandi. Nta kintu na kimwe mu gihe cy'ubukoloni cyubatswe mu Rwanda, nowe nta na kimwe. That's the beginning y'ibibazo by'u Rwanda that we grew up with until today. Igihugu cyari strong, cyari nation state, cyarakize slave trade, cyara preserve abantu bacyo during colonialism, kigira ibyo bibazo. When you go to Uganda, Abanyarwanda usanga yo ntibagira ingano, ni benshi cyane. When you go to Zaire, Abanyarwanda ntibagira ingano. Mu Rwanda, nothing was being done. By 1930s, the only thing we can be proud of, cyubatswe n'Ababiligi, who were our colonizers, ni ikintu cyitwa Disneyland. Ikintu cyitwa Disneyland, kubatakizi
Nefutranti ni prison ya Kigali. It is a prison. Nicyo kintu cyubatswe in 1930 n'ababirigi. By 1930, region is in resource surrounding us. Tanzania, Kenya, Uganda, Zaire, they had infrastructure very well developed. Bari bafite universities, the first graduates bari barasohotse in the 1930s. Mu Rwanda, our colonizers icyo baduhitiyemo kibere y'u Rwanda that time was a prison called Disneftrand. The first university y'u Rwanda yagiyeho in 1963. So you can imagine between 1930 and 1963, iyo period yose, nibwo batekereje ko tugomba kugira a university. Ibibazo by'u Rwanda naho ngaho bihera. Aho abantu bacu aho kugira ngo our manpower abantu bacu bagume mu gihugu bacyubake nkuko ibindi bya benefits. Of course, the colonial states izo zindi navugaga, they did not sustain the development ya bakoloni. Izo zazaire mvuga ko they were better in the 1930s, 40s, 50s. Later, everything collapsed at the hands of the elitist leaders baje basimbura abakoloni. But that's not the issue. Urwanda suffered both. Twagize kuba denied of anything. Abanyarwanda batungwa na handouts gusa, handouts. Nta kintu na kimwe kibaye developed, kuko maybe we were being punished kubera uko twari duteye no kugira some resistance ku bintu by'abakoloni. Ariko from your period y'ubukoloni kugera kuri period ya postcolonial elite leadership, u Rwanda aho ngaho rwari urwo kuzimira completely. Kubera ko abayoboye u Rwanda after the so-called independence kugeza kuri genocide ni ikibazo gikomeye cyane. It's a big problem. So icyo navugaga, the pre-colonial Rwanda was a kingdom, monarchy, under the leadership of the king. It was a centralized state of one people with one identity, culture, language, and values. It had a functioning system of governance, and it was centralized. It had a standing army protecting the state. It was a full-fledged state. By the advent of colonialism, the king had protected the state from depletion of slave trade. And when slave trade stopped, the colonizer opted to colonize and exploit the African resources on its soil using the forced and cheap human labor. So Rwanda, which had a ready population, became the victim. Niho navugaga ko Abanyarwanda batwawe kujya gukora handi mu surroundings z'u Rwanda. While the colonial state nta kintu na kimwe yubatse mu Rwanda atoro. The West wanted raw materials after the Industrial Revolution, of course. And the raw materials were to be exploited from Africa using the Africans. A monetary economy had been introduced. Cash crops, minerals were introduced. So the much human labor was needed, and Rwanda provided the reserve.
icyo kibazo u Rwanda rwasigayemo cyo kugira abantu bacyo bagenda guprovidinga cheap labor mu karere dutuyemo cyadusize mu kibazo gikomeye cyane kuko the human resource y'abantu nibwo bukire bwa mbere. The time leading to independence, the colonial system had fractured, fragmented, dichotomized the Rwandan society. The damage and the distortions caused were inevitable to cause the 1994 genocide against Tutsi. The post-colonial elitist leaders were to carry on the colonial agenda of entrenching and institutionalization of the ideology of genocide. The structure of the economy was so poor, entrenching poverty, ignorance, upon which the genocide ideology would thrive. The French and Belgian foreign policy and interference on Rwanda through political, military, social ways, including church, NGOs, entrenched the ideology of genocide, all leading to the Tutsi persecutions of 1959, 1963, 1967, 1973, 1990, 93, and consequently, the 1994 genocide against Tutsi. The situation is before 1990, uhereye kuri yo y'abakoloni izo distortions ukaza kuri post-genocide elitists ibyo bakoze leading to genocide is what compelled the RPF, RPA to pick up arms and wage an armed liberation struggle yatangiye 1990 to 1994 ihagarikara genocide. Uhagarariye abanyarwanda hano yari yabivuze ati ubwitange bw'abantu urubyiruko, the good thing abari hano mwenshi benshi mu rubyiruko, you are the youth, n'abatari the youth ubwo mwabaye youth mwese, '90 struggle ya RPF yaje precisely ije gusubiza izi distortions zose ku gihugu cyacu. Guhera icyo gihe cy'ubukoloni, nyuma y'ubukoloni, post-colonial leadership, leading to genocide. Genocide was inevitable urebye aho byaganaga. So, abantu rero biyemeje gutangira struggle yo kubohora igihugu cyacu, they were not confused, nta nubwo they were not adventurers. Bari bazi icyo bagomba gukora. That's why kugeza uyu munsi the struggle has been consistent, igahura na shocks, igahura n'ibibazo, igahura na challenges nyinshi cyane, ariko ikagira imbaraga zo kubinyuramo. So the armed struggle yatangiye 1990, murumva ibibazo biremereye cyane yagombaga guhura nabyo, yagombaga no gukemura. Ntabwo ari ibintu byari byoroshye cyane. It was not easy. N'abantu bato b'urubyiruko, I think the average age y'abasirikare cyangwa b'inkotanyi batangiye urugamba was between 18 and 35. 90% of them, or 99%, niko banganaga. They were the youth. Ikindi, they were the youth, ariko bari the youth, bari focused, bazi icyo bashaka, bafite
ikintu kiremereye barwanira ntabwo ari imbaraga bari bafite the military might nta mbaraga bari bafite imbaraga nkiya cyane compared to abo barwanaga nabo the challenges the armed struggle yanyuzemo nazo ziri muri phases ntabwo zoroshye cyane the first phase nkuko muyizi so the leadership yarapf igwa ku rugamba in the first few days z'intambara 1990 the second day waruyoboye urugamba Red Fred rwijya marapfa the next few weeks abandi basirikare bakuru barapfa barimo bayingana bunyenyezi n'abandi and then his excellency emerged aturutse US aho yari yaragiye kwiga araza took up the mantle ya struggle isa naho yari yananiranye icyari gisigaye gusa ni the purpose the objective the strategic objective y'intambara had not died, it had stayed. At least the fighters twari duhari aho ngaho twumvaga ko even if bikomeye cyane what we were fighting for cyari ikintu kiremereye cyane that would even afford sacrifice and die for. So ibyo ngibyo byaradufashije cyane and the RPF was organized and guided by principles zimwe navuga visionary leadership fulfillment of its mission yari ikomeye ya liberation y'igihugu high level patriotism resilience discipline ideological clarity charisma and courage organizational superiority patience economy of effort, consistency, adaptability, innovation, decisiveness, byinshi cyane. Guided by those principles, the RPA irwana n'ingabo zari nyinshi cyane, leta ya Habyarimana ifite ubushobozi, ifite indege ifite za burende ifite abafaransa ifite ababirigi ifite abazayirwa bamubutu byari bikomeye cyane ariko kubera ko abantu barwanira gukuri barwanira ikintu kiremereye bumvaga ko bagomba gutsinda byanze bikunze bumvaga ko bagomba gutsinda so success yijyane turimo yo kubohora igihugu cyacu no kucyubaka depended on two things icya mbere ni visionary leadership ya His Excellency Paul Kagame icya kabiri ni the objective ya struggle buri muntu wese yemeraga akemera ko yayipfira icya gatatu nicyo navuze ya identity na culture y'abanyarwanda itazimira ari nayo mpamvu mushobora kuba muri hano muri Canada and you are able to organize bamwe bakava hirya no hino muri yara abandi bakava na Alberta ntabwo ari ntoya nini cyane abandi bakava Vancouver mukaba mushobora guhurira hano na struggle ni kwa rimeze nuko circumstances have changed ntabwo ari kimwe aha ngaha mushobora kujya kuri internet mushobora kujya ku matelefoni mukabahana gahunda mukandikirana mukavuga muti duhurire hano ariko in 1990 ntabwo ariko byari bimeze it was difficult nta telefone zahabaga habaga izi telefone sinze abazize hano ni bakeya cyane habaga telefone z'abantu
fixed lines nazo hari ziri public hari n'iziri mu offices gusa. So you can imagine since uko mubyimagininga kugira ngo 1990 intambara itangire abasirikare bose banyanyagiye mu unity za Uganda ari nini cyane bashobore kwikusanya bahane gahunda bati turahurira ku mupaka w'u Rwanda haze abana b'urubyiruko the youth from Tanzania from Burundi from Zaire n'ahandi bose baze nta communication ihari ari ugutuma umuntu va hano genda Burundi va hano jya Tanzania va hano jya Zaire uzana abantu bacisha ha. You can imagine what a hell of exercise it is. Ariko byarakoze. Ubu ngubu biroroshye. Ubu ngubu it's simple. Times have changed. Isi yateye imbere. You chat, you communicate. Bikoroha cyane kugira ngo abantu bahuri. So ntabwo nanyura mu mateka yose y'urugamba ni maremare cyane guhera 1990 kugeza 94 abantu bahagarika genocide. Icyo navuga nuko there was nothing easy ichia each day each night there was nothing easy ntabwo byari byoroshye nahoze ndeba hano hanze ngo harakonje cyane kandi koko harakonje ariko nge nari nzi ngo ahantu hakonje cyane ni mu rugano mu rugano rwo mu birunge kobera ko 1990 tumaze kunanirwa His Excellency aje agasanga tudashobora kurwanira mu mutara za burendeze duca hejuru uko zishatse ibimodoka bidukandagira za tirarezi turasuko zishakiye ariko tudashobora guhunga ntabwo twahungaga icyo nicyo twari dufite twararaswaga tugapfa abantu baka ariko ntibahunge icyo yakoze His Excellency ni ukudufata akadukura mu mutara akatujyana mu birunga to hide us there kugira ngo tubone breathing space tubone uko twiorganizinga tutari under fire abone nuko do communicate ingira how to fight better tutagombye gupfa no gutakaza ubuzima necessarily so ariko I later realized ko mu birunga ntabwo cyari ikibazo cy'imbeho nyinshi temperatures could drop to 1 or even to 4 ariko the biggest problem ni temperatures zamanukaga nta biryo mufite urumva temperature ziri at 4 mumaze ibyumweru bibiri utarya you may not survive nicyo kibazo kibazo yari inzara ni nabyo byatwiciye abasirikare benshi ariko once we organized His Excellency akatubwira neza uko turi burwane tugahindura tactics tukagira gute by 1991 ale twari twatangiye kurasa neza umwanzi urugamba rukomeza mid 1991 and 91 we were sure we would win by 1992 nibwo leta Habyarimana yabaye forced kujya mu mishyikirano ikemera kuvugana na RPF simply because bari batagishoboye kuyitsinda ariko iyo growth ndimo kuvuga ije igenda igira ntabwo there is no magic nta magic hand iri behind icyangombwa is the will of the people je nicyo nabonaga gikomeye cyane cyatumye urugamba urujya imbere it's the will of the people it's the leadership we were blessed with that we are still blessed with yatumye
abantu baba motivated bakaba consistent kugira ngo bagire icyo bagiraho. After 1993 byaragaragaraga ko DRP could take over power very easily kuko hari igihe Habyarimana yisha abantu samuho ya Northern Rwanda, Northwestern, and the RPA moved in to stop the killings. And we found ourselves almost capturing Kigali. Then we were halted, dusubira inyuma aho twavuye, mu position zacu zo kumurinda. Until bavuze ngo imishyikirano barayemeye, turayisinya, and we thought twebwe we believed ko imishyikirano izaba implemented. That's what we believed. Twari twamaze kubyemera ko imishyikirano na leadership yacu yarabyemeraga. Dutangira no kuva mu bintu bya gerira, dutangira kuba conventional nuko tuzakorana na government. Ariko as we went on with the implementation process, tugenda duhura ku level zitandukanye, Arusha bahura, abasirikare 600 bajya muri CND, the transition government yagombaga kubaho, aba politicians ba RPF bageze muri CND, dutangiye kuvuga ibyo kuvanga ingabo, that's when we realized ko bitazashoboka. Aho abasirikare bakuru ba XFAR barimo babagosora batubwiraga ngo forget about integration y'ingabo kubera ko nta mututsi uzigera ukandagira mu ngabo z'igihugu. Ubwo tubona ko bitangiye gukomera. Then ntibyatinze ngo indege ya Habyarimana yaguye, indege yabaye indege up to today. So bakora batangira genocide massively, dore ko bari barayitangiye ari ya za Bugesera n'ahandi hose, and then the RPA moved in to stop genocide. The RPA guhagarika genocide mutibaza ngo ni ikintu cyoroshye cyane. No, ntabwo ari ikintu cyoroshye cyane kubera ko genocide uko yabaga, genocide yaberaga basically in every part of Rwanda, on every spot, buri musozi wose, buri karitsiye yose haberaga genocide kuko nta hantu na hamwe hatari hari intera hamwe ziri armed. The RPA was barely 19,000, twari ibihumbi 19,000, 19,000 tujya guhagarika genocide. The government abasirikare bari 70,000, abajandarume bari 30,000, udashyizemo communal police, n'interahamwe zari almost everywhere mu gihugu. So by numbers ntabwo twanganaga, n'ingufu ntabwo twazinganyaga. Ariko akazi kakozwe in the 3 months, it's near spirit, near resilience, ni bwa bwitange, niza guiding principles navugaga za patriotism, resilience, courage na charisma n'ibindi byose, that the RPA could move igahagarika genocide mu mezi atatu, in 3 months. Ntabwo byari byoroshye. Muri genocide twapfushije abasirikare baruta abo twari twarapfushije guhagarika genocide alone. Twapfushije abasirikare baruta abo twari twarapfushije from 1990 to 1994. Mu periodi y'amezi atatu gusa, abasirikare twapfushije duhagarika genocide barutaga abapfuye mu ntambara zose guhera dainte up to 94. Ariko ni ubwitange. Nyuma ya genocide irangira, the leadership ya RPF yari ifite responsibility. The responsibility to rebuild the nation. Kandi kubaka igihugu ntawe ugisiganya nawe. Nta ugisiganya. We had to build a nation. Kubaka igihugu ni ugufata very, very tough decisions.
zikomeye cyane zimwe zidashimisha some of the parties. For example, immediately after genocide, twatangiye integration y'abasirikare. Abasirikare 1,500 twafashe ba XFR batahungiye muri Congo. Abo twafatiye aho muri Kigali n'ahandi hose. After 2 months, they were already undergoing training, and in the 3rd month, bari bahawe imbunda, bahawe imyanya, bashyizwe mu ngabo z'igihugu. Because the RPF yubakaga the nation. Iyo wubaka nation, wubaka nation, wubaka igihugu. Nta sentiments ziba zirimo, igihugu kiri stronger than anything. The government of national unity yagiyeho murabizi irimo abantu bose bashoboka. And then challenges zo kurwana no kubaka the post genocide Rwanda. Very difficult. Nta kintu cyari gihari. Basically, after genocide, nta kintu cyari gihari. I remember the first ministers ba mbere hari ahantu hari ibigori in some stores bazaga gufata ration ya maize y'ibigori nibyo byabatungaga n'ifu y'ibigori nta modoka bagiraga. Those were the ministers za 94. Nta mafaranga yari ahari. There was no money at all muri government. Icyari gihari ni imirambo, ni impfubyi, ni abapfakazi. It was a bad state. Ni ukuvuga ko 1994 hariya after genocide u Rwanda kuba rwarahavuye is something people must always recognize. Ntabwo twapfa kuhasimbuka. No, we cannot just sleep over it nkaho ari ibintu bisanzwe kuvuga ngo habaye genocide ngo hanyuma ngo irarangira ngo twubake igihugu. No, ntabwo ariko bimeze. Kereka umuntu utararebaga udafite the picture y'igihugu uko cyari kimeze. 3 million people had fled. Bari bagiye, abagiye Zaire, abagiye Tanzania, abagiye he, abandi bapfuye, abandi returning to Rwanda. Abari refugees muri Uganda, returning. Abari refugees muri mu Burundi, running away from send the death of the day, returning. So nabo baraho abari displaced ni benshi cyane. Leta yagiyeho 1994 irimo batwagira mungu. Twagira mungu wazaga turi mu mishyikirano 1993 kumurinda akavuga ngo the RPF ikishoboye ni ukurwana, bo icyo bashoboye ni ugutegeka, twe turwane bo bazategeka. Ukamuzana ngo abe prime minister n'abandi mudahuje ideology mu managing ibibazo nk'ibya genocide, post genocide. It was not easy. Ntabwo ari ibintu byari byoroshye. So the genocide and post genocide management was a big test for the RPF. Ni system y'u Rwanda. Twavova cabinet ni ikigaragaza ko Abanyarwanda twifitemo imbaraga ziri so insurmountable tutazi kandi tudakoresha neza. Abanyarwanda dufite imbaraga nyinshi cyane ziri locked up somewhere tutazi ko dufite, ariko we expend it only when we want, ariko ntabwo we have not realized our full potential nk'abanyarwanda n'iki turimo kituremwemo.
nta kindi gihugu gishobora kugira suffering muri Afrika hari nk'iyo Rwanda rwagize ngo kizazanzamuke ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka guhera aho twavugiye abana b'urubyiruko abanyeshuri biga za Goma za Bukavu Kinshasa hehe ntibaziranye ntiba imyaka 30 but they have not lost identity abandi nabi Burundi abandi naba Tanzania abandi bakuriye Uganda imico itandukanye environment zitandukanye ariko bose barahura kandi bahuzwa n'umugambi umwe wa liberation y'igihugu cyabo kandi batavuga bamwe indimi zaratakaye ariko bagahurira ku kintu kimwe bose bakaba abanyarwanda kuba bataratakaye imyaka 30 ntibazimire complete ngo bibagirwe igihugu cyabo ni ukuvuga ko inherently there is something inherent in them gikomeye cyane gifite imbaraga kidatuma abanyarwanda bashobora kuzimira completely niko bimeze kandi resilience y'abanyarwanda ira cross the board ntabwo ari kuvuga ngo ni igice kimwe cy'amoko runaka abahutu abatutsi no ntabwo ari byo n'abanyarwanda bose kubera culture yabo ni imwe identity yabo ni mu myumvire ni imwe so the resilience y'abanyarwanda resilience yabo ni umutsi ukomeye it cuts across the board bituruka muri ya nation nabanje kuvuga yari ikomeye yananiye n'abakoloni bayishenye n'iki igasurviving the only problem we had ikibazo twagize na the postcolonial elite bene wacu bagiye kuyobora bakaba so treacherous igihugu bakacyica nyine bikaza kuvamo genocide so the management ya genocide kugira ngo tuyisohokemo hubakwe institutions hubakwe ibintu byose tujye muri phase ya development ariyo turi mu bungu ntabwo ari ibintu abantu batashyiraho time cyane scholars researchers bakanamenya what it is niki kihishe inyuma abanyarwanda mufite gishobora kudukiza kandi birazi ni ibihugu bingahe muri Afrika bishobora guhuza bene igihugu nkamwe ngo muganire ibibazo byanyu no ndibaza ko ari u Rwanda gusa hafi abandi ntabwo batinyuka kubikora so izindi ngufu ziba zikomeye kuva 1994 kugera aho twagiriye some economic recovery muri za 2003 and 5 u Rwanda ntabwo rwari rworohewe no u Rwanda was at war ni ukuvuga ko everything byari concurrent here you are managing genocide impunzi zarahunze insurgency mu Rwanda iratera ibyo bita intambara y'abacengezi baturutse Zaire bari barahungiyeyo barafashwa n'abafaransa barafashwa na Mobutu u Rwanda rugiye muri Zaire muri Congo kubera geopolitics zo muri region yacu kubera ideology ya genocide yarenze mipaka y'u Rwanda iba regionalized iba internationalized ubiri ku isi hose hari naho usanga ba genocideri muri Canada muri Europe ugasanga umuntu yihaye u Rwanda si umunyarwanda nta ruvukamo nta connection ariko yihaye kurwanya u Rwanda gusa ibyo ni bya bindi bituruka muri ya mateka yacu y'ubukoloni nibindi so
izo ntambara zose 1996 twararwanaga 97 twararwanaga 98 twararwanaga 99 2000 2001 2002 ubwo ari nako twiyubaka kubikora concurrently ntabwo byari byoroshye at one time u Rwanda rwabaye threatened to almost extinction kuko by 1998 ntabwo umuntu yavuga ngo twari dufite imbaraga zihagije zo kudefending u Rwanda against 8 African armies twigeze kurwana nazo 8 African armies you can imagine 1994 kurwana nibyo bihugu byose kandi byose bishaka kugaruka gukora regime change muri scars za genocide zikiri fresh ibihugu byose byo biradutera the good thing nuko byadutereye muri Zaire tukarwanira muri Congo kandi ntambara ikarangirirayo intambara kuba yararangiriye muri Congo nta kindi twari dufite abo twarwanaga nabo ibyo bihugu byose tuvuga buri gihugu defense budget yacyo yarutaga iyo Rwanda inshuro 50 bari bafite indege ibere byuzuye uko wabona aya matara bafite za burende hasi zuzuye bafite abasirikare ariko intambara yarangiriye muri Congo itageze ku mbibi z'u Rwanda ariko the intention yibyo yabo bose was to roll bakaza bagakuraho ubutegetsi bwa RPF kandi bari bafite imbaraga zikomeye cyane ariko kibaza aho izo mbaraga where they melted away ukazibura ukayoberwa uko byagenze ariko uko byagenze ni ya spirit ya rwarubyiruko rwavuye ahantu hose hatandukanye haba mu Rwanda haba muri mu karere duturanye rukiyemeza kubohora igihugu cyacu kandi bakitanga completely bakitanga kugeza 2002 umuntu yavuga ko ari bwo intambara zahagaze hasigara honorable skirmishes ariko hari intambara itarigeze hagarara intambara yo kurwana na foreign interference ihoraho kuko abo twarwanaga nabo of course bari bashyigikiwe ni system yari ishyigikiwe na nabo twarwanye n'aba bafaransa ba nabandi so interference yabo iyi muhora mwumva with high sounding terminologies za democracy za human rights free speech political space media freedoms accusations against Rwanda under the international jurisdiction ibyo byose nta kindi bigamije ibyo byose icyo bigamije is to slow down the pace at which Rwanda is developing kubihagarika byo to reverse the situation in Rwanda ntabwo bishoboka ntabwo byakunda ariko byose biba biri meant to slow us down kandi byarakomeje niba mwibuka neza 2006 hatangiye ikintu cyitwa Congo Mapping Report accusing Rwanda of atrocities in Congo 2009 hatangira imanza za Judge Brugere w'umufaransa 2012 batangiza intambara ya M23 yari igamije kugira ngo bayikoreshe to make a military confrontation against Rwanda. Buriya M23, the strategy behind it
yari plani y'abafaransa kugira ngo nibarwana muri Kongo hariya muri Kivu bakarasa bari abasore ngo babatutsi bo kwa Ntaganda bakajya kumufata ngo Rwanda will intervene. When Rwanda intervenes, then abafaransa baze mu ntambara ubwo bashaka gukora the second attempt kuko attempt ya mbere izambere zose from 1990 kugeza 94 bari barananiwe aho twahuriraga nabo hose nziko twabatsinze nta na hamwe nziko bagize na resistance Kwente 14 muribuka bafata General Karenzi muribuka 2015 kitwa BBC documentary wa musore w'ibya film agomba kuba bizi until today nubu ngubu bihoraho bihorare nkiterabwoba so ne usanga ko u Rwanda abadukunda baradukunda cyane very good friends nyirango ubwo mwari hano bamwe barimo ikigali baba decorated and awarded true friends z'u Rwanda abatwanga for their participation mu mateka mabi y'u Rwanda ba kirwana intambara za revisionism abo batwanga nabi cyane nuko uvuga ko iyo threat yabo we must confront it kumara igihe kinini ariko iyo ntabwo ari threat ishobora kurivasinga the trend u Rwanda rugenderaho u Rwanda rumaze kugera ku revo yaho nta wahindura nta warusubiza inyuma ngo bikunde we can only move forward niyo mpamvu rero ibintu nk'ibi by'urubyiruko cyane urubyiruko rw'abanyarwanda ruri hanze y'igihugu gushobora kwiyoraganiza nk'uko wabonaga ibitekerezo batanga is very encouraging impamvu bari proud bafite n'izi ideas nuko they have a home bari proud barumva ntabwo bihisha they can let their ideas bakazisohora bakaganira and then bakiyubaka hano bagashobora no kubaka n'igihugu cyabo ni nacyo umuntu ya bakangurira cyane the youth kuba good citizens aho muri kuko muri citizens ba Canada mubaye good citizens ba Canada mubana good Rwandans ikintu hari ukuntu image y'u Rwanda izwi u Rwanda rumaze kubaka image through our president uko bamubona umunyarwanda amaze kugira status ku buryo iyo image y'u Rwanda rufite hanze ahangaha is what you should reflect niyo ukwiye kubagaragaraho niyo sura igomba kubagaragaraho abanyarwanda bari proud bafite confidence bari proud y'igihugu cyabo bafite leadership n'igihugu kibatekerereza kandi kibaha support bakeneye so come out rwose ya potential navugaga ibarimo expand it kugira ngo mugere kure cyane Abanyarwanda aho babaga kera babaga bihisha they were hiding buri munyarwanda aho yabaga yihisha ntabwo yavugaga ko ari umunyarwanda wavugaga se kuri umunyarwanda hakamenya hakagira numenya n'u Rwanda aho ruri okay nubu biracyari bibazo hari uvuga u Rwanda akabona genocide hari ubaza ariko at least ushobora no kujya muri statistics ukamwereka u Rwanda ukamwereka achievements z'u Rwanda ukamwereka aho u Rwanda rw'excelling ukamwereka
Development index, competitiveness in doing business, Rwanda, Nurwa Kabiri, muri Afurika. Ibyo ngibyo umuntu arabibona. Rwanda, for example, I think we are now fourth or fifth mu peacekeeping. Turi fourth. Turi igihugu cya kane mu contributing to peacekeeping ku isi hose. We are the fourth. Ariko ubwo kuba the fourth is about numbers. We are fourth in contributing to peacekeeping worldwide. But when we talk about quality peacekeeping, the quality of peacekeeping, we are number one. So haribyo rero wakwerekana nk'umunyarwanda, and somebody will know ngo uyu muntu ava mu gihugu gifite akamaro kizwe. Ariko before ntacyo umuntu yashoboraga kuvuga, people were hiding, abari mu refugees hirya no hino barihishaga. Ubu rero your country is rising, is shining. Of course, dufite challenges nk'ibindi bihugu, buriya nta gihugu na kimwe kitagira challenges. Niki murimo kirazifite? Kirazifite. Ibyo ubakuriye yavugaga byo guhangana n'abaharabika igihugu cyacu, you even don't need to abuse them. No, si ngombwa kubatuka. Mwebwe nimuvuga ukuri ku gihugu cyanyu. Ntabwo ari ngombwa gutukana nabo. Uba ugiye gutukana nabo no kubatuka, ubu baha importance. Ahubwo wone bavuga ibipfuye, you said the truth. State the truth. Nicyo cyangombwa. Kandi buriya nabo nta muntu n'umwe utifuza kugira igihugu cye, kugira igihugu. Igihugu kiri very important ku muntu. Niyo mpamvu cyabakuriyeho ya maviza mwajyaga musaba, nuko kibatekereza. Igihugu gifite constitutional obligation ku muturage wacyo uwo ari wese, yaba mu Rwanda yaba atari mu Rwanda. So bariya rero bariya nabo buriya baba bakeneye igihugu, ariko bagikeneye mu buryo butari ubwo mwebwe mugikeneramo. Biratandukanye. We uko agikenera, kuko ntiyabaho atagifite. Buriya iyo agituka abona umugati, iyo agituka abona icumbi, iyo agituka abona laptop, iyo agituka abona attention. Therefore igihugu nicyo kimubeshejeho, ariko kikamubeshaho mu kugituka. Noneho wowe kikakubeshaho mu kukivuga neza no kugikorera. Naho buriya mutibaza ngo biriya baba barimo ngo niki, no namabura kindi nuko atagi nicyo kimubeshejeho. Urumva atutse Rwanda abona inzu, atutse Rwanda abona laptop, atutse Rwanda abona udufaranga, ashobora no kubona akazi. Ni ukuvuga ko igihugu ari cyo kimubeshejeho. Atagifite ntiyabaho. Ariko we agahitamo kugira igihugu agituka ngo abe ariko abaho. Mwebwe rero ni ukugira igihugu cyanyu mukivuga neza, mugikorera. Bariya nabo niko babahisemo. Ntabwo ari ngombwa kubatuka, don't fight them. No, bo bandika ibyo bandika, mwandike the right things. That's all. Mwandike
ibintu byiza. So ndumva mbashimiye cyane kuri uyu mwanya ngira ngo namwe mufite byinshi mushaka kuvuga, mushaka ko tuganira ibibazo cyangwa se n'ibitekerezo twakwicara tukabifata nta kibazo. Murakoze.